Ngo iki? Buri munsi igihe, buri cyumweru nagiye gusenga, turabwiriza, tugafasha, ariko mu by'ukuri nimba utari unabizi, ni njye muvugabutumwa watuye mushyashya ku rusengero, nubwo bateye bamperezanta. Urakoze, uhuye n'umuvugabutumwa utazimiye. Nzajya nanaguhamagara n'umutwe undiye cyangwa se ndose inzozi mbi, utu nsengero bayikoro. Ntabwo wibeshye, nzajya nkubwiriza ijambo ry'Imana, n'abadayimoni babandi bari mu gifu basohokamo bakagenda. Turashize none. N'ubu ngubu ngira ngo nguhe iyerekwa. Yerekwa? Eh. None se iyo ugiye guha umuntu iyerekwa, bisaba ngo ubanze umubwire ko ugiye kumuha iyerekwa, cyangwa Yesu ahita aguhishurira, nawe ukabwira abandi, ugatanga message? Umva ibyo mvuga, wirebe ko ibyo nubwo nkora. Mvanze mu mutwe. Sasa huyu ugirire iyerekwa. Ngaho uretse gato. Bivuze ngo iryo yerekwa ugiye kugira ni ibyo wowe wapanze nyine ugiye kuyishyiramo, ntabwo ari iby'Imana yakwereka. Ni iry'Imana yanyeretse ku cyumweru, rya jambo twize rivuga ngo dukundane. Ngo iki? Ibyo nakora byose, ibyo nageraho byose, ibyo uko nafashe kose, niyo navuga indimi nk'izo mu ijuru, nta rukundo ntacyo naba ndicyo. Iryo jambo sinzi nimba urizi. Rero niyo mpamvu ndi ahangaha rero kugira ngo tuganire. Yego nyine wifate nabi, ariko umenya ngo ikintu kimpagaritse aha ni umutima mwiza n'umutima wera. None se pasi, ko utangiye kunyegera cyane? Yesu we, umuvugabutumwa. Ariko uri kwitoza kuba pasiteri, ariko hagati aho ngaho buriya Imana ni nziza rwose. None se pasi? Turashize none. Wareba iki? Itonde, itonde, hari igihe amadayimoni ajya aduhagarara inyuma. Byinshi, ibi byose. Nubwo hari igihe wareba neza ugasanga idayimoni ryawe ryagiye. Ngo iki? Ibyo ntabwo birimo rega, ntabwo oya, uri gukabya, uri kurengera. Oya. Oya, uri kurengera. Mubwize ukuri, bwiriza umusengere mfashwe. Ibintu byo kunzungurutsa, unzungurutsa, ungarura, unzungurutsa, ungarura, unzungurutsa, ungarura, tubireke. Waje kunzungurutsa se? Ako nakeka nta cya kintu, urumva nyine ko tuganira, urumva? Ntabwo tugiye kuganira, tugiye guhamagara Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, imanukire guhaza ibyifuzo byacu. Gutyo wowe uri kunzungurutsa, unzungurutsa, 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 nge nase nabaye, ntabwo nabaye ikiraro. No. Yohana 3:16. Pasiteri, Bibiliya iri he? None mu isi dufite ikintu bita ikoranabuhanga, Bibiliya isigaye igenda muri telefone. Ibyo nabyo. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, Shawari hose yatumye yarapfuye. gutanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Tuzamuke gatonya, byakozwe na Nikodemu 3, duhereye ku murongo wa mbere. Ubwo Nikodemu yasuraga Yesu ari nijoro, akamusanga aho yari ari. Nanjye iki kintu nshaka ko dukora, nkeneye ko dukora nk'ibyo Nikodemu yakoreye Yesu, nkeneye kuza kumusura nijoro. Wambwa. Abyumva. Urumva, ibi ndimo ndavuga ni ibintu ndimo ngenda aho Nikodemu yasanze Yesu ari nijoro, amubaza uburyo yabyarwamo bwa kabiri. Rero reka tugenze uko nguko, uze kuza mu isura ya Nikodemu, ngewe uko ndi umuvugabutumwa bakubwira uburyo twabyarwa ubwa kabiri, wowe wahagera aho hagati aho ngaho. Urumva, kugira ngo se buriya Amafaranga yayampaye. Oya, gusa yambwiye yuko inyama ntabwo zageze kuri boucherie zose. Ah, okay, ntacyo, reka nze mace, nongere mfate n'andi. Muze na cya kibiri. Nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye utanga umwana we w'ikinege, udakurikiza imigambi yawe. Muyoboke, muyoboke mwiza wacu. Shawari hose. None se? Yesu ashimwe, ahimbazwe. Ngo iki? Yesu iwanyu musigaye muturanye n'umuntu bita Yesu? Wa Yesu Kristo wo mu ijuru. I don't want peace. Muratereta. I want problems always. Ambwiriza. Arimo aragira gute? Gusenga turi guhamagara. Arimo arakubwiriza uburyo bajya kwiba ibitoki se, baharura avoka z'abantu, bacukura n'amateke. Uyu mugabo simuzi, ibyo kuvuga simbizi, ahubwo ye mugabo uri uwahe? Uri pasiteri? Iyi ni pasiteri yarimo arambwiriza. Itore gato, itore nkwereke pasiteri do. Ibi ni ibikize pasiteri? Karibera pasiteri. Itore gato None nkwereke. nabonye uko Ndebe, ushoboye. itore wumve. No se pasiteri, pasiteri, mwuka w'Imana mubwiriza Ariko butumwa. hari ntashoboye. Urabeshya umuntu ngo uri pasiteri, insya z'urazogwa. Ngo iki? Pasiteri utogoshe insya baho nabone baragukubise bakubara imyenda yose, ndeba wibye ibitoki n'amateke, insya ntabwo zo bre do. Eh? Ndagapfusha isake. Ibintu bihagaze. Yewe, dore ngaha ni amafaranga 500, dore ngaha singahe. Navanamo ugasanga insya ze zogoshe, ahita yajyana. Warangiza ukabwira abantu pasiteri. Itorero nkwereke wowe. Wavugishije ukuri, uyu mugabo ntabwo muzi, urumva? Ntabwo Uriya mugabo uri uwahe? Ntabwo nzi. Uri uwahe? Njye ntabwo muzi. Itorero nkwereke, itorero nkwereke, itorero nkumare amatsiko. Ni ukuri. Namanura ipantaro rero ukabona ko Mbwa. hatariho imihini. Ture. Ngaho nabikuremo kwereka. Ni ukuri Turebe kw'Imana. kubw'umurimo w'Imana Umva rata nkwereke, yerekane. umva nkubwire. Buno njyewe nitwa Barawo, uretse mbona ugize ko. Buno njyewe nitwa Barawo. Itonde, itonde, itonde. Itorero aho kurira. Itorero, uyu ni umunyamitwe, uyu abandi babesukura, abandi babesukura. Haracyahari. Mvugishije ukuri, iyi mbese ntabwo Sasa nyizi. huyu Akira nkwereke n'amafaranga ujye kwigurira akantu. Oh, mana we. Ureke abantu n'amasaha make, bijyanye n'uwo nkwereke. Yo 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 yo. Akamitwe we n'imitwe. Nuriya baramujyanye koko.